uyu munsi dufite ikiganiro nyamukuru cy'uyu munsi ni ikiganiro dufitemo abatumirwa twabahamagariye kugira ngo batubwire byinshi ku byerekeranye n'umutekano kubera ko babizi bamenyereye ibibazo by'umutekano babiziho baratumara amatsiko dufite n'umutumirwa nawe uzi byinshi ku byerekeranye n'uburenganzira bw'ikiremwamuntu cyane cyane ku burenganzira ku buzima abo bose rero radiyo urumuri yaba batumirije ubu bakaba bamaze kugera muri studio ndetse n'abanyamakuru bacu ba radiyo urumuri nkaba ngira ngo mpe Jean Claude n'abatumirwa bacu ijambo. Jean Claude, mikoro ni yawe. Ndagushimiye cyane Aloys Simpunga mu kugushimira uretse no kuduha aka kanya, ariko ni nawe uyoboye gahunda zose zo kuri uyu mugoroba wo ku itariki ya 13 kana mwaka 2018. Twongeye kubasuhuza rero mwese nshuti bakunzi ba radiyo urumuri, tubaha ikaze muri iki kiganiro ku kibazo cy'umutekano kivugwa muri iki gihe mu Rwanda. Jean Claude Murindahabi ndi pari mu Bufaransa muri studio za radiyo urumuri ziri hirya no hino ku isi. Celestin Sebahire tugiye gufatanya ari muri imwe muri studio za radiyo urumuri ziri mu Bubiligi. Celestin, nongeye kugusuhuza. Yego, komera Jean Claude Murindahabi ndagusuhuje nanjye, kandi mbona umwanya gusuhuza abatumire bacu rwose nabashimira ko bitabiye ubutumire bwacu. Nanashimye kandi ndasuhuza n'abumva radiyo urumuri bose njyana ni muhorana Imana. Nize ko tugira kiganiro cyiza rero. Urakoze Jean Claude. Urakoze Celestin. Reka nibutse ko i Bruxelles mu Bubiligi ari naho hari icyicaro gikuru cya radiyo urumuri. Radiyo urumuri ni radiyo irangwa n'ubwisanzure n'ukuri kandi ikabikora yubahiriza amahame agenga itangazamakuru. Iyi ni radiyo y'inama mpuzabikorwa ya Société Civile Nyarwanda, CCSCR, cadre de concertation de la société civile rwandaise, igizwe n'amashyirahamwe arenga 20 ahanini aharanira uburenganzira bwa muntu. Yashyizeho kugira ngo ufite icyo ashaka kugeza ku bandi abungure, n'uwifitemo igitekerezo cyiza yifuza kugeza ku bandi ahabwa ijambo. Uyu munsi nk'uko twabibabwiraga mu ntangiriro, tugiye kuganira ku kibazo cy'umutekano. Kuva mu ntangiriro z'uyu mwaka 2018 inshuro zirenga 3 tumaze gusoma cyangwa kumva bishwe cyangwa barashwe mu buryo abaturage babona ari ibikorwa bigayitse, bakerekana ko nta mpamvu ifatika y'ireme ibyo bikorwa by'ubwicanyi. Mu mwanya mugenzi wanjye Celestin Sebahire araza kuduha ingero afatiye ku byatangajwe n'ibinyamakuru byandika cyangwa radiyo zikorera mu Rwanda. Hari uwagira atariko uyu mwaka abantu bishwa ku kageni cyangwa bakaraswa ku manywa y'ihangu. Ibyo ngibyo ni ibintu bimaze kumenyerwa, agashingira ko kuva mu myaka ishize ibyo byagiye bigaragara. Hari n'abavuga bati none se n'ubwa mbere mu byumvise iby'uyu mwaka, ntabwo mu myaka yashize mwumvise bavuga ba Dr Emmanuel Gasakure, ba Maître Toyi Nzamwita, Imam Muhammad Muremangango. Muribuka kandi ko umwaka ushize mu 2017 Human Rights Watch yakoze urutonde rw'abanyarwanda bagera kuri 37 bishwe mu buryo uwo muryango mpuzamahanga wamaganiye kure. Icyo gihe habaye impaka, abategetsi b'u Rwanda bavuga ko Human Rights Watch yatangaje ko abantu bapfuye ngo kandi bari icyo gihe berekanye abaturage 7 bavuga ko ari abo Human Rights Watch ngo yavuze ko bishwe. Nyamara televiziyo y'Ubufaransa France 24 igiye kureba isanga koko abo bantu bari barishwe, naho abo bategetsi bavugaga ko bariho iyo televiziyo yerekana ko ryari ikinamico. Abitegereza ubwicanyi rero bakagira bati ko nta rubanza ruba rwaciriwe abantu, ko kandi n'igihano cy'urupfu kitakiri mu mategeko hano mu Rwanda. Ni impamvu ki uku kwicwa mu gihe koko haba hari ibyaha byakozwe n'abo bantu? Kuki batagezwe imbere y'inkiko? Kuko biba bitagoranye ngo amategeko uko abiteganya inkiko ziyahereho zigira icyo zikora. Ese abantu bakwiye koko kubona ko biriya bintu ari nk'ibisanzwe bitewe n'uko bifata imyaka bigakomeza no muyikurikiyeho? Abantu bagomba kubimenyera bakabifata nk'ibintu
bishobora kuba hanyuma abantu bagahumiriza ubuzima bugakomeza? Byagenda bite ngo iki kibazo gikemurwe rimwe na rizima? Abatumirwa turi busabe kutugezaho icyo batekereza kuri ibyo bibazo ni Major Jean-Marie Micombero, n'umwe mu bayobozi bakuru b'ihuriro nyarwanda RNC, kuko n'umwe mu bahuzabikorwa bungirije umuhuzabikorwa mukuru. Major Jean-Marie Micombero yakoze imirimo myinshi mbere yo kuva mu Rwanda, harimo no kuba umunyamabanga mukuru muri Minisiteri y'Ingabo, n'impuguke mu mategeko kuko yabiminujemo. Tugiye kuganira ari Bruxelles mu Bubiligi. Umutumirwa wa kabiri ni Théobald Rutihunza, ni perezida wa RIPODOR, Réseau international pour la promotion et la défense des droits de l'homme au Rwanda. Théobald Rutihunza nawe yakoze imirimo inyuranye mbere yo kuva mu Rwanda, nyuma ya 94 yabaye perezida wa Cyangugu. Turaganira ari Lyon mu gihugu cy'Ubufaransa. Major Jean-Marie Micombero, urakomeye? Murakoze, reka mbaramutse nanjye muri ndahabi, turaho tumeze neza. Reka mbonera kuramutsa abagenzi banjye turi muri iki kiganiro, yemwe n'abakurikirana radio Rumuri nabo mbona kubaramutsa. Murakoze cyane. Théobald Rutihunza, muraho muri amahoro hakurya aho? ndakuza aho dufatanyije ikiganiro n'abanyarwanda batumva bose. Mwembi ndabashimiye cyane ko ubutumire twabagejeho mwabwakire kandi mukaba mwigomuye umwanya mukaba mwabonetse. Reka rero nk'uko nabibabwiraga, mugenzi wacu Celestin Sebahire, waduha ingero muri ibi bintu twavugaga biteye impungenge byo kwica abantu rimwe na rimwe babarashe, rimwe na rimwe bari no mu mapingu? urakoze bwana Jean Claude muri ndahabi kuba rwose umuha akanya kugira ngo ibi tuba tuvuga rwose bye kujya biba nkaho ari amagambo adafite n'ingiro zifatika, kandi byose tuba twabivanye mu itangazamakuru ryo mu Rwanda. Iyo usomye rwose imyaka byose yo mu Rwanda, byabe byandikwa, byabe bivuga, byabe n'izindi amashusho, genda byerekana rwose uburyo mu Rwanda ikintu cyitwa kwica, ikintu cyitwa kurasa umuntu, abantu bapfa mbega bazize inzego ubundi zagombye gushinga umutekano wabo, barimo kugenda rwose baba benshi cyane kurushaho buri munsi nta munsi yira rwose hatavuzwe umuntu wapfuye. Rwose ngiye twafata nyinshi cyane waherekeye rondora, ariko ngiye twafata niza hafangaha rwose kuri kwezi turimo kuno kwa 10 kuno kwezi kwa 8 cyangwa se mu gushize rwose. Nasaba muri studio ko badushyiraho rwose audio ya mbere ivuga ibintu byabereye muri Rubavu, aho umusirikare yasanze rwose abantu mu kabari rwose nyine bagatoreka bagatongana, akavuga ati nabereka, akanyarga bati imbunda akaza kabarasa gutyo rwose bikagira. Nyuma turaza kumva n'indi audio, ariko reka twumve ya mbere rwose n'ubu abatumirwa bacu bayumve baze kugira ikintu tubwiraho mu kanya. Niba rwose byatunganye muri studio mwadushyira yose audio tukayumva ya mbere yo muri Rubavu. Mu gitondo cyo kuri uyu wa 11 z'ukwa 8 2018 twifuje kubagezaho inkuru ivuga uburyo umusirikare wo mu gisirikare cy'u Rwanda yarashe abantu 3, umwe agahita apfa. Rero ni mu karere ka Rubavu mu mudugudu wa Rurembo mu kabari k'uwitwa Mugwaneza Christine. Nk'aba bantu bo barasiwe, umwe ahita apfa. Byaraye bibaye ahagana saa 3:10 z'ijoro. Abantu 3 barashwe ni Hakizimana Vincent wavutse mu 1980, Benimana Jean Marie Vianney wavutse mu 1968, na Nzahabimana Theoneste wavutse 1993. Barashwe n'uyu musirikare ufite ipeti rya kaporale mu ngabo z'u Rwanda witwa Karamba Jean Bosco, yari yambaye impuzankano ya gisirikare. Wayibonye yavuze ko uyu musirikare yashyamiranye n'uwitwa Benimana, ari nawe witabye Imana, agahita ajya kuzana imbunda akabarasa. Uwo yarashe yahaye umukozi we amajerekani batwaramo urwagwa ngo yajyane. Umusirikare amaza bakomeza guterana amagambo kugeza ubwo umusirikare yamubwiye ko amwereka uwo ari we, ajya kuzana imbunda arabarasa.
umuyobozi w'akarere ka Rubavu muri iki gitondo akoresheje inama ahumuriza abaturage anasaba kwirinda amakimbirane kuko ariyo ntandaro y'ibyabaye byose. Yijeje rero ko uwo musirikare azashyikirizwa ubutabera nk'uko bisanzwe bikorwa. Turabutsa ko rero ikibazo nk'iki ngiki kigeze kuba mu mujyi wa Kigali mu karere ka Kicukiro. Celestin, hari kandi n'umusore warasiwe igikondo, ndumva nayo ubwo twahita tuyumvira rimwe. Mu masaha agana mu masaha 9 yo kugica munsi cyo kuri uyu wa mbere abantu n'uruvunga nzoka igikondo ahazwi nka Merezi ya kabiri, aho bivuga ko hamaze kurasirwa umwe mu baturage utaramenyekana amazina kugeza n'ubu ngubu. Uyu muturage ababonye ibyabaye baravuga ko yabanje guhura n'inzego z'umutekano agasabwa gutanga ibyo yaratwaye. Bimwe mu byo twabashije kubona harimo hagafuka tutabashije kumenya ibyari bikarimo kuko kahise gatwarwa n'inzego z'iperereza, ariko kandi abaturage babonye ibiba bakemeza ko uyu nguyu akiraswa atahise yitaba Imana, ahubwo ngo nyuma yaje kongera kuraswa andi masasu 2 nk'uko ubuhamya bw'abahakorera twahuye imitima y'abavuyemo bakomeje kugenda babigaragaza. Ikibazo mbona yicaye hasi, nyuma yaho mbona baramuhagurukije nuko numva baramurashe. Arazi ubwo nyine baramubwira ngo yicare hasi, arahicara. Umusirikare amukubita urushyi, amaze kumukubita urushyi undi yingwe yagize iserera arahaguruka ndahita murasa gutyo. Amurasa amasasu 2 aryama hasi atari yapfa neza. Aragenda areba yuko yapfuye neza, nanone arongera murasa yandi kandi atari yapfa. Ihumvikanye amasasu angahe? 4. Mwayumvishe twari duhari gutya, twari duhari bibo. Banje kumurasa arapfa ariko ntabwo yapfuye neza, yaje gusubira nyuma ko yamurasha amasasu 4, yaje gusubira nyuma amurasa 2 yo kumusonga yahise birangira gusa. Nuvuga ngo anomvikanye amasasu 6. 4. 2 yagiye 2 na ya mbere kigwa hasi aragiterura agishyira hariya, andi 2 nayo kumusonga ku munota wa nyuma. Kuba uyu muturage yarashwe agahita yitaba Imana kuri bamwe mu baturage b'igikondo basanga atari wari umuti w'ikibazo, cyane ko ngo igihano cy'urupfu kitakiri mu mategeko y'u Rwanda, ahubwo bakemeza ko niba koko ari n'ibyaha yarafite yarakwiye ko yakirijwe inzego z'ubutabera. Kuba ari mu makosa nk'umuturage akagombwa guhanwa, ariko nawe ashobora kuba yarengereye akamurasa mu cyico, akagombye kumurasa nibura handi hantu kugira ngo abashe gukurikiranwa n'izindi nzego z'ubuyobozi. Nibura afite umwuka na mukeya ngo bakagombye kwita bamurasa direct, nibura bakagombye kumurasa mu rwego rwo kugira ngo be kumwica, kugira ngo abashe gukora iperereza nawe afite umwuka ayivugira. Buse intumbi nirubashe kuvuga ko donc nawe atakiriho. Ubwa mbere kandi muri aka gace ka Gikondo mujyi wa Kigali harasiwe abaturage, cyane ko n'umwaka ushize hari undi muturage warasiwe muri aka gace ka Gikondo mujyi wa Kigali, maze abasirikare 2 bagize uruhare mu rupfu rw'uyu mugabo bakaburanishirizwa imbere y'abaturage, ndetse urubanza rwabo rukaza kurangira bakatiwe gufungwa burundu. Niyo dushima Dieudonné, Flash TV, Igikondo mujyi wa Kigali. Major Jean Marie Micombero, ibi bintu ko bimaze igihe, ariko no muri uyu mwaka w'2018 akaba nta gahenge, mwebwe mu by'ukuri mu birebesha irihe jisho? Murabibona mute mwebwe? Mubona ari ibintu bisanzwe? Mubona abanyarwanda bari kubimenyera? Saka bikaramenyerwa? Mwebwe nk'abanyapolitike mbere yuko nza kujya muri societe civile mwe murabibona mute? Murakoze bwana Murinda habi. Mu by'ukuri impfu z'abanyarwanda ntabwo ari ejo bundi. Nyaga ko ikintu cyo kurasa abantu ku manywa y'ihangu byanatangiye gukomera cyane leta y'Ufurika igifata ubutegetsi, aho mwagiye mukurikirana hafi mukumva abantu baswaga ku manywa, bamwe bitwa ngo n'abajura cyangwa abandi bitwa ngo n'abagizi ba nabi. Umuco rero wo kugira ngo umusirikare cyangwa umupolisi cyangwa urwego rw'umutekano rufite imbunda ruyikoreshe rutubahirije amategeko agenga iyo mekanizme yose ntabwo ari ibishya. Ariko wenda ubu ngubu biragenda bifata intera ikomeye cyane iyo bishyize hamwe n'ibindi bibazo muri rusange by'umutekano bihari, aho tuvuga duti iri ni iterabwoba rikozwe na leta, kubera yuko mu by'ukuri leta niba ifite responsabilité yo kurinda umuturage, mu kumurinda ishyiraho inzego z'umutekano ukuntu zigomba gukora, amategeko azigenga, yemwe ikanajyana n'uburyo control igomba gukorwa kureba ukuntu izo nzego z'umutekano zikora akazi kazo. Habaho gutandukira, uwatandukiriye akaba yabiryozwa nabwo mu buryo buteganyijwe n'amategeko.
muri cya gihugu cyacu rero impamvu mvuga ngo ni terror ikorwa na leta nuko ibyo bintu byose mukurikiranira hafi dukurikirana hafi twese ni buke cyane wumva ngo wabikoze yabiryojwe yemwe njyana navuga yuko ari kanye cyane zigaragara ziba zavuzwe n'ibitangazamakuru mugenzi wacu yazikomojeho ya leta ariko twanongeraho mu bibazo by'umutekano abantu barigita bakaburira irengero kandi nyuma hazakurikirana hakorwa amaperereza n'amashyamba y'uburenganzira bwa muntu yaba yo mu gihugu imbere n'akora ku buryo bugoye cyangwa atakinariho wenda byaba amashyirahamwe y'uburenganzira bwa muntu mwakomojeho Human Rights Watch, Amnesty International n'ibindi bikageraho bikagaragara yuko abantu barigishijwe n'inzego z'umutekano abamahirwe barongera bakagaruka bakagaragara cyangwa abandi ntibaboneke. Ibyo rero ni ibintu navuga ko biri mu muco wa leta ariho mvuga nti n'iterabwoba rikorwa na leta kuko kugeza ubu ngubu nta mekanizme ziriho zo kubiryoza ababikora mu gihe amategeko ahari n'inzego zakabishyize mu bikorwa zihari. Icyo ni icya mbere navuga. Ikindi kintu cya kabiri navuga nuko u Rwanda rufite amategeko rufite n'izo nzego zose yemwe rufite na mekanizme zatuma ababikora babiryozwa gusa ko bidakorwa ni ubwo bushake cyo nakwita volonté politique idahari. Rero volonté politique idahari leta kugira ngo kurikirana ibintu by'ingibyo bitari mu buryo ingaruka nuko habaho abantu kubikora ku giti cyabo cyangwa bakanabikora babitumwa n'abayobozi cyangwa bakabikora ku buryo buri organize mu nyungu za leta ariko ntibabiryozwe malheureusement. Ikindi cya gatatu navuga mbere ko tuza kwinjira en profondeur y'iki kibazo nuko mu gusuzuma ibibazo by'umutekano biri mu Rwanda ntabwo twareba gusa iyi volet y'umutekano physique wenda ubu nibwo bwibandeho ariko byumvikane neza yuko umutekano mu by'ukuri ari ikintu kigari kiva ku mutekano uri physique kugera ku bintu byose byabangamira ubuzima bw'umuntu byaba ibibazo by'umutekano mu birire mu mashuri mu buvuzi n'ibindi binyuranye. Umugenzi wacu numvishije muri iki kiganiro uri muri bamwe bo muri société civile bakurikirana ibibazo by'uburenganzira bwa muntu icyo kibazo banacyumva vuba cyane kundusha. Ntabwo rero nasoza wenda kuri iyi volet ya mbere mwari mumbajije ntavuze yuko ikibazo cy'umutekano nta gihugu kitagira ibibazo by'umutekano ariko ibihugu bitandukana kuvuga ko umutekano ahangaha umeze nabi cyangwa umeze neza bitewe n'uburyo igihugu kibijera ariko kuri ka y'u Rwanda ho gestion ikaba ari mbi cyane ariyo mpamvu tuvuga duti ni iterabwoba rero organize rya leta kuko mu bihugu bifite ibibazo by'umutekano mekanizme zo guhangana n'ibibazo by'umutekano ziba zihari akenshi ntiziteye n'ibibazo bikomeye cyane. Nabangarukije murakoze muri ndaho. Urakoze cyane Major Jean-Marie Micombero. Muri réseau international pour la promotion et la défense des droits de l'homme au Rwanda RIPRODOR Theobald Rutihunza mwebwe mugereranyije uyu mwaka nubwo tugeze kure nubwo tutarawusoza murabona ibintu bikorwa byo mu rwego rw'ubwicanyi murabona ari ibintu bishobora kuba biteye impungenge kurushaho ugereranyije n'imyaka yashize ko mugenda mubikurikirana nagiye nsoma amaraporo yanyu mugenda mubishyiramo mwe murumva bibateye impungenge kurusha uko imyaka yashize cyangwa namwe nk'uko twagiye twumva bamwe bavuga yuko bidatangaje basa nk'aho ari ibintu bamaze kumenyera mwe muri RIPRODOR mubivuga iki? murakoze yana muri ndabikwizago n'umutekano muke mu gihugu kandi bituruka kuri violence ngeza kuvuga kuri violence policière ikorerwa abaturage kandi aribo bagomba kubarinda abapolisi bagize mu baturage ubundi amategeko nyine nk'uko yemeza ko leta na polisi yayo kuko polisi ni ukuboko kwa leta n'ibyo kuboko ryayo polisi ishobora gukora violence irabyemereye ariko hari kondisiyo zikorwamo amategeko agomba gukurikizwa
hari uko bigomba kuba ari ngombwa, uko bigomba kuba byateguwe, hari n'uko nyine bigomba gukorwa bitarengeje urugero. Ibyo impereye kwiga ndangirwaho cyo kutarenga urugero, harimo nyine violence igaragara n'uko wumva mu polisi ufite imbunda yarasa umuturage wambaye amapingu. Ibyo urumva umuturage wahambitse amapingu akarasika imbunda, ubwo buryo bukoreshejwe burenze kamere n'inde kirarenze cyane. Kubyerekeranye n'uko babiteguye, mbere y'uko abapolisi bajya mu kwabo cyangwa ahandi, bagomba kubanza gutegura ibikoresho bazakoresha kugira ngo bamenye ko ibyo bazahuza nabyo bazagira umuntu cyonona. Ibyo kubahiriza amategeko, icyo gikorwa kiba gifite icyo kigamije. Abo bagiye gufata cyangwa se babatumye bigomba kuba byubahiriza amategeko yo gufata no gufungura. Ibi byose rero iyo tubikurikiranye ntabwo byubahiriza. Ibyo bitubahirije rero ibyo byitwa iyicarubozo, aribyo nyine turimo tuvuga cyane cyane bifata n'umutekano. Iyicarubozo rero ni icyaha gikomeye cy'indengakamere, mbese kijya kugereranywa na jenoside nk'uko izabindi byose by'intambara. Icyo cyaha rero ntabwo cyihanganirwa n'amategeko mpuzamahanga abyamaze. Mvuge rero ngo imiryango yacu ikigamije rero ni ukugira ngo irebe ibyo bavuga iti mbibona muri raporo, tubikora muri raporo kugira ngo bigabanuke, kugira ngo leta yibwirize itarashyikirizwa. Ariko mekanisme ziteganyijwe mu masezerano mpuzamahanga irahari zo guhashya abantu barenga ku mategeko ukwiturira. Ibyo rero nanduye ko mu Rwanda nta gihe batwita, ariko uyu mwaka nyine bisa n'ibyarenzeho, ubu byaratangiriye mu mwami z'impunzi biza mu bibazo za Butare, biza mu bibazo biri hirya no hino. Noneho ugasanga abaturage ubu ngubu ahubwo barimo bigira. Bavuga rero ni ahubwo imiryango itegamiye kuri za leta hamwe ndetse n'abanyapolitike bongere bajya hamwe barebe ukuntu za mekanisme ziteganywa n'amategeko yo mu Rwanda cyangwa mpuzamahanga yashyirwa mu bikorwa. Kuko no mu Rwanda hari amategeko meza, ariko ntabayubahiriza, abacamanza bata urubanza bakurikije n'udufiri telefoni babwiye bati guca urubanza gutya, bityo rero bigatuma nk'uko mugenzi wanjye amaze kubivuga ibyo byaha bidahamye, ariko abantu babihagurukiye byazagera igihe bizanga. Urakoze cyane Theobald Rutihunza. Reka ngaruke kuri Major Jean Marie Micombero. Mwege mubona abanyarwanda baramaze gusobanukirwa yuko biriya bintu ari amahano mu by'ukuri, kubona umuntu yaraswa ari mu mapingu kandi igihano cy'urupfu cyaravuyeho, uwo muntu atanagejejwe n'imbere y'inkiko. Major Jean Marie Micombero. Wenda ugana Jean Claude rwose mbabare nta guciye mu ijambo, icyo kibazo baje gitumye ntegeza kandi kantu nakongera kugira wenda babisubirize rimwe. Iyo urebye uburyo abantu barimo gupfa, ubundi uravuga uti hari ibintu bita criminality isanzwe, abantu bica abandi rwose bagahotora abandi bakajya gute, hakundi bikunze kubaho no mu bihugu byose hano turimo. Ariko nkariya mu Rwanda iyo tuharebyeho, iyo urebye ukuntu hari abayobozi bo mu nzego zo hejuru rwose usa nkaho bashishikariza abantu kwica abandi, cyangwa se bakavuga abandi, cyangwa se bakabwira bati turaza ku manywa y'ihangu
cyangwa se tugiye kuzajya noneho mu minsi iri imbere ndetse dukubura mutekereza ko ziriya mfu ziri mu Rwanda turimo tuvuga ni imfu umuntu yakwita za hato na hato sporadike nuvuga zitari ibintu biteguye cyangwa se mutekereza ko byaba ari ibintu abya bivuga ngo umwe yaraturutse kubujya wakwiriye hose bifitanye isano mubona bize gute nayo rwose nako bagasubiza muri nacyo warubaje murakoze murakoze nge ntangira kuvugana nafashe direction nk'ebyiri mvuga nti ibibazo by'umutekano ntaho bitaba ariko biterwa kugira ngo ibibazo by'umutekano bidakomera ngo bitere ubwoba abaturage bagere ku rwego rwo kugira ngo bagire ubwoba buri ku rwego rwo hejuru biterwa n'ukuntu igihugu gihangana n'ibyo bibazo n'ubushake politike buba buhari niyo mpamvu rero fatiye aho ngaho kuri y'u Rwanda biratandukanye ibibazo by'umutekano bisanzwe umuntu akwita cas de criminalité ordinaire ubwicanyi cyangwa ibyaha bisanzwe bikorwa aho nta gitangaza kiriho kuko mu by'ukuri ibyo ngibyo ni leta urebye sinatinya kuvuga ko ibikurikira gusa ikibazo kirimo ariho navuze ni ibikorwa mu Rwanda imiterere ya leta cyangwa n'iterabwoba rikorwa na leta ndashingira ku bintu ndi buvuge ari naho nza gusoza mvuga nti impamvu kubikemura bigoye ngo ubushake politike budahari n'umutuza kugira ngo uboneke bigoye birashingira kuri ibyo bibazo icya mbere ni muri disikuru z'abayobozi ubona abayobozi bashishikariza inzego z'umutekano cyangwa abayobozi bigamba yuko bakoresha ubona bikoresha n'ururimi gakoresha langaje isanzwe ko bazahagurikira bagakemura ibibazo bakoresheje imbaraga izaje y'imbaraga ku buryo buri disproportion nuko byavuzwe na mugenzi wanjye wo muri organisation droit de l'homme iyo slogan iri mu bayobozi ba leta ubibona muri discours za perezida wa repubulika yari n'imbere y'inzego nkuru z'igihugu ukabibona muri za discours z'abasirikare bakuru iyo bahuye n'ibibazo by'umutekano muri sektori zo barimo aha twavuga nk'amagambo aremereye yavuzwe na generali Kagame mu gace ka za Cyangugu kubera ibibazo by'umutekano bihari twavuga amagambo yavuzwe n'umuyobozi mukuru wa polisi kuri stade ntoya petit stade Amahoro ari i Remera donc iryo jambo ryo gukoresha imbaraga ku buryo buri disproportionné cyangwa ku buryo butemewe n'amategeko biri mu bayobozi bakuru baba abapolitiki cyangwa ab'inzego z'umutekano aho rero niho umuntu avuga ati ibikorwa byose ni iterori ya leta niyo mpamvu gushakisha ngo abantu bakurikirwe biragoye ikindi ni iki nuko abantu bapfa ntabwo ari abantu basanzwe fata nka Maître Toyi ni umunyamategeko navuka baro irahagurutse ariko nyuma ugasanga iracecetse izo mbaraga zicecekesha baro kugira ngo nibura iperereza rikorwe rigira icyo ritanga urumva ko ziba ari imbaraga za leta yemwe n'umuyobozi mukuru wa polisi icyo gihe yarahagurutse aravuga ati ibyakozwe birijitifiye mu gihe umuntu nta mbunda yari afite ntiyarwanaga gukoresha izo mbaraga rero zirengeje urugero urumva ko na leta muri iyo context yari bishyigikiye yemwe na leta igacikisha n'izindi nzego nka baro kugira ngo zidakurikirana victime wayo ikindi iyo izo mbaraga cyangwa iyo discours politique ya violence ihari ntuzasaba umucamanza guca urubanza kuko umucamanza aca urubanza yashyikirijwe na pariki muri context iyo ngiyo ni imanza nshinjabyaha parike polisi bakoresheje iyo zitakozwe rero ntabwo umucamanza yagira icyo akora yemwe naho zinakorwa akenshi iyo zidatekinitswe telefoni umucamanza ahamagarwa bamubwira bati urubanza kumiriza nturwibandeho cyane izo ni kazi iriho rwose ntabwo ruzasaba ngo ubutabera bukore mu gihe leta ihari iriho idashyigikiye ko izo mekanizme zikora icyo ni kimwe ikindi cya kabiri ikindi cyakumira ukurengera nk'uko nguko ni uko mekanizme za control zikontorora urwego rushinzwe umutekano yaba polisi cyangwa igisirikare wavuga parlement nkabo baha ubushobozi izo nzego batanga amafaranga banemera gahunda zikomeye zo kwinvestisa muri systeme z'umutekano ntabwo parlement y'u Rwanda
ifite mechanisme efficace bakoresha kugira ngo bakontrole ibyo ngibyo biba byakozwe ku buryo butemewe n'amategeko, kuko si uko amategeko adahari ariko nuko bwa bushake politike budahari. Nta n'inteko ishinga amategeko y'u Rwanda mbona ubu yahurira ahagarara ngo isuzume ikibazo cy'umutekano tudiskita muri iyi context, kuko ubwo bushake budahari nta kintu na kimwe cyakora. Iyo gikoze gikubitwisha izo mbaraga za leta. Ikindi abantu bagomba kumva gituma ka y'u Rwanda igorana cyane ni confusion mu nzego z'umutekano ziriho, amategeko azigenga, uburyo zikora, ibya control byo nabivuze ntabwo nabitindaho. Aho rero biragenda bikakwereka ko iyo nta tegeko rishyiraho ngo rinavuga ukuntu urwego runaka rukora ku buryo burefikace n'ukuntu ruba controle, ntuzarindire efficacité, ingaruka ni catastrophe, kuko nk'igisirikare cy'u Rwanda gukoresha imbunda ingaruka ni nyinshi cyane. Ariko uzasanga itegeko rivugwa muri constitution rigomba kuvuga ku miterere, ububasha n'imikorere bya RDF, iryo tegeko ntabwo rirajyaho. Kutajyaho nta kindi nuko umugaba mukuru w'ingabo uvugwa muri constitution ari perezida wa Repubulika ntiyifuza ko izo ngabo zibajere ku buryo buri professionnel, akeneye kuzikoresha nk'ingabo ze. Muri wa perezida wa Repubulika twavuze ufite ubwo bushake bugaragara, ubushake butari bwiza bugaragara muri za discours politique zigenda zivuga. Ikindi kiriho mu Rwanda nuko umusirikare ufite imbunda, umusirikare muto kugeza ku musirikare mukuru, umuto ku rwego akoreraho rwo hasi, umukuru ku rwego akoreraho rwo hejuru, usanga ari abantu batinyitse. Au contraire ugasanga nko mu bihugu byateye imbere aho umuyobozi w'akarere ari we ushinzwe polisi ku rwego politike akanayiha inshingano. Mu Rwanda usanga district police commander afite imbaraga ku buryo meya mutinya. Aho urumva ko ibintu byatangiye gucurama, bityo ntabwo wazashaka efficacité ngo uzayibone. Ucurama gutyo si uko amategeko adahari, nuko systeme iriho, systeme dictatoriale idashaka ko ubwisanzure bubaho byaba mu bantu cyangwa mu mikorere y'inzego. Ugasanga komanda wa bataillon ikorera mu karere runaka afite imbaraga zikontorora meya, zikontorora umuyobozi wa polisi n'izindi nzego zose z'umutekano ziri aho ngaho. Ya mategeko agomba kuba yajyaho agaragaza ukuntu aho mwatangira n'undi aho arangiriza nta bihari. Nicyo ngicyo ugasanga mu muhanda hari polisi, hari daso, hari ingabo mu karere kamwe, zose zikora ibikorwa by'umutekano. Zitangiza hehe, zigarukire zihanira hehe, ntago bigaragara. Iyo nta mategeko ahari, iyo nta bushake politike buhari, iyo nta mechanisme ya control kandi accountability muri Cyongereza, ntago ushobora gusaba efficacité inzego z'umutekano. Umuturage rero uko bigendekera ni gusubiza ikibazo cya Murinda habi, nuko umuturage afite ubwoba bukomeye cyane ubu ngubu, ntabwo afite aho inyagamburira. Aho yakinyagamburiye ni kuri uwo mudepite, no kugira ngo yiyambaze inzego z'ubutabera marerezima zidakora. Umuturage afite ubwoba bukomeye cyane kubera ko ariho terere ya leta, terrorisme ya leta. Ikibazo kizwe kubishakirwa ahandi, ntabwo bagishakira ku muturage, kuko umuturage mu by'ukuri afite ubwoba kandi nicyo leta yifuza kwaba mu bwoba. Ikibazo nawe rwose numva yagisubije ku buryo bugaragara ko yanyeretse ko mu by'ukuri burabwicanyi butarimo guterwa n'uwo musirikare urimo kurasa umuntu mu mwanya, ko ari ibintu, ko ari uburyo bamaze ni system, ibintu wita ko ari system yashyizweho igaragara ko umuntu uhitwaje imbunda umusirikare, umuntu ari we mbega ufite imbaraga mu kiriya gihugu, kandi twose tweretse ko nta buryo bundi bakoresha, nta buryo bamukontorora, nta buryo babuza kwitwara gutyo, kuko ari nyine afite imbaraga. Bigaragara ko igihugu nyine cyagarujwe nyine uruhande rw'umuheto. Aho ngose aho nyine warimo gukoresha nanyeganisha byazagenda gute rero, biragenda gute? Numva rwose ubaza ibibazo nyine byerekeranye nka Micombero, nk'umuntu w'umunyapolitike, turabaza na Theo Bari nk'umuntu nyine ubugerekeye imiryango nyine itegamiye kuri leta kandi ihanira agateka kazina muntu, kugira ngo batubwire byagenda gute none. Numva ngo no twaganisha kugira ngo imutike imbere mu kiganiro. Twakomeza rwose ku gice cya kabiri. Mwumvise ikibazo cya Celestin Sebayire, none reka uheruka kuvuga ni Major Jean Marie Micombero, reka twumve Theobald Rutihunza
ubu ngubu tugiye ku bintu bifatika noneho nyuma yo kubona ko ibintu bimaze kurenga ihaniro murumva abanyarwanda bakora iki nubwo Major Jean Marie Micombero yavugaga ati bashyizweho iterabwoba nta bushobozi bafite bwo kwinyagambura ariko se byagenda bite abantu bahebera urwaje bose cyangwa hari icyakorwa ku neza y'igihugu ku neza y'abanyarwanda bose ndemera cyane n'ibyo Micombero avuga kuko ubutegetsi buriho burakoresha iterabwoba burakoresha politike y'iterabwoba kugira ngo bimakaze ingoma y'isi bimakaze diktatire yabwo ntagire umuntu ubu iyo barashe umuntu ukabona birirana nta wundi wongera kuvuga ko uwo mukozi wari ufite icyo avuga adakwiye ndetse akajya agenda avuga abeshyira abagenzi iyo baturanye ati dore uriya yakoze nabi uriya hari agatoki kenshi gakora k'ikinyoma abitwa baba babeshyeye ko bakoze ibyaha runaka bagahita gutyo kuko bavuga bati ubutegetsi buravuga buti batwange ariko badutinye uravuga rero umuti ni uwuhe hari ikintu cya mbere tubabaze buriya bwoba bumaze gusakara muri bose ariko umuti w'ubwoba ndakekuri umuti w'ubwoba ni umujinya nanone ubwo abaturage bamaze kugira buriya bwoba ndakeka ko bashatse kureba ukuntu akarengane kababaho bakarakarira ibikomere baterwa na buriya butegetsi bakabirakarira ku buryo bashaka ukuntu ubutabera bwabageraho icyo gihe byaga bigenda buhoro buhoro bigaruka ibyo turavuga rero ni hariya hagati mu gihugu abari hanze ntibabafashe gushyiraho icyo nakwita banki igamije kumara abantu ubwoba ni banki y'umujinya si banki y'amafaranga ni banki y'umujinya yo kugera akarengane bafite uwo mujinya rero abaturage bagomba kugira uburakari bakerekana ko batishimiye ibibakorerwa kandi bakabivuga batagenzuka undi munsi wa kabiri mbona icyo uriho bariya abategetsi bakunda no kuzerera nababwiye ko kiriya cyaha iyo cyarengeje amategeko kigakorwa ku buryo bunyuranye nyine no gukoresha imbaraga zisanzwe uburyo butateguwe ku buryo butemewe n'amategeko biba byiswe ko ari torture iri mu masezerano mpuzamahanga yo kwihashya ko bayihashya rero biramworohera ndashaka no kuvuga ngo abo bantu baziri mubakomanyirize baze mureke tubatunyira agatoke bafatwe ushobora gufatwa kuko bakoze icyaha cyaha igihe kigaragaje ko yagikoze cyane cyane uhereye kuri ya disikuru Micombero yavuze byakorewe kuri petit stade sinzi n'ahandi yajya kugira nibuka neza ariko bose bagiye babivuga izo zawudiyo muzibike ku buryo bazino bazishyira mu rukiko hano uburayi hose aho bagenda wajya mu Bwongereza wajya muri Espanye wajya mu Butaliyani waza mu Bufaransa wajya mu Bubiligi ubu umuntu yahafatirwa kubera ko yizandika mu byaha bya nako bya torture hari n'izindi za mekanisme wagira kuko no muri Afurika hari uburyo bwo kubirwanya ariko kubera ko bahamye abantu nta n'ubwo kubitekereza babyibuka ariko
kubica ntabwo nyine wabica kandi barabigize politike yabo, ni volonté politike kugira ngo kiriya kintu gikorwe, bahamura abaturage babashyire mu kintu cy'itoba, bahore gusa babatinya niyo babanga, ariko kugira ngo bagiseteri bose niko babigera vuga ambanya ariko wanjye abatinye rero nuko abikira abagabo, babikira abagore, babikira abaturanyi, ibyo byose rero bikabatera ubwoba, akaba atasohoka ngo ajye kuvuga ibyo yabonye bitagenda neza. Niyo mpamvu rero mbwira nti abanyapolitiki bari hanze, imiryango iri hanze iracyafite akazi ko kugenzura ibyo byaha bikorwa, ariko no gutuma bikurikiranwa kuko baza hano bose barezwe ufite dosiye nziza, abo bantu bakurikirana. Urakoze cyane Theobald Rutihunza. Nibutse abadukurikiye yuko iki kiganiro ni ikiganiro ku mutekano, by'umwihariko umutekano muri iyi minsi, ariko ku kibazo kijyanye n'ubwicanyi twagiye tugezwaho n'itangazamakuru rikorera imbere mu Rwanda, ryaba iryandika ryaba iryo mu rwego rwa radiyo, ugasanga ko ibivugwa muri iyi minsi no mu myaka yashize twagiye tubibona. Turi kumwe rero na perezida nyine wa Ripodo, niwe Theobald Rutihunza, turi kumwe kandi na Major Jean-Marie Micombero. Celestin, aragira ngo nunganire ibyo bwana Rutihunza yaravuze byo kugira avuga ati umuti wo gushira ubwoba n'umujinya. Nje nakongeraho n'akandi kantu mvuga nti nkatwe turi mu societe civile tuzi neza ko radio Urumuri ari radio ya societe civile, mu by'ukuri ni ijwi ry'umuturage, ni ijwi rya wa muntu nyine turimo tuvuga nyine urimo kwicwa, kandi yagombye yitwa n'inzego zagombye kumurindira mu by'ukuri. Umuti w'ubwoba nukubushira nta kindi kintu, kuko umuntu ugutegekesheje ubwoba iyo umaze kumwereka ko ubushize nta zindi ngufu zindi abakigufiteho. Numva rero ngiye rwose uko yaravuze rwose atanze rwose ingero nziza, avuga ati bagombye kureba ukuntu aho batembera mu mahanga aho ngaho uko dushoboye ku buryo abasohokayo bashobora kuba banafatwa cyangwa se bakagenda bikandagira, kubera ko bazi ko hari ibyaha bakoze kandi bizwi. Ariko yaravuze byerekeranye nk'uburyo ngo icyaha cyo gukora torture ari icyaha nyine cyemewe nyine gihanwa n'amategeko mpuzamahanga. Ariko mwibuke ko hejuru ubundi ka komisiyo gashinzwe ibyerekeranye n'iyicarubozo kagiye mu Rwanda kavuye ko atarangije imirimo yako kubera ko ubutegetsi bwako bwakabangamiye. Iyo rero nyine tugomba guheraho tukavuga tuti tugomba nyine kubigaragaza tukabishyira hanze kugira ngo rwose ubutegetsi buri Kigali buri kwica abantu uko bushaka bihagarare, niba bidahagaze bamenye ko bazakurikiranwa. Kandi mwagiye mubona ko hari bamwe bagiye bajya nko mu Bwongereza bagafatwa, n'ubwo wenda bashobora bakarikurwa, ariko ni intambwe irimo guterwa, ntabwo gucika intege. Njye nukunganira mu by'ukuri twama tukungana ibitekerezo rwose. Urakoze cyane Celestin, urakoze rwose kuri kukunganira, kuko ni ikiganiro aho turi kuganisha ku umusozo nta kindi ugamije uretse kureba uko abantu basohoka amahoro muri ibi bintu bibugarije birimo ubwicanyi. Bo ubwabo babyisohoramo bate? Kuko buryo uburenganzira, tuzi ko ubuzima ari bwo burenganzira buzi imbere y'ubundi bwose. Ubwo burenganzira rero nabwo muri iki gihe nta gushidikanya ko bugomba guharanirwa, kandi bishobora no gukorwa mu nzira zemewe n'amategeko rwose. Umuntu agaharanira uburenganzira bwe mu nzira zinemewe n'amategeko. Ese mu rwego rw'abakora politike hari ingamba mufite kugira ngo abantu ubwo burenganzira bwabo bwo kubaho, uburenganzira bwo kwishyura ukizana, babe bahagurukira hamwe kugira ngo ejo hazaza h'abanyarwanda bose hamere neza? Jean-Marie Micombero. Murakoze muri ndahabi. Mu by'ukuri ipfundo ry'ikibazo ni ubwoba.
mwabikomojeho niyo ikibazo rwose kuko ni nazo mbaraga z'umudiktateri. Umudiktateri aho ava akagera uko abantu bayoboka inzira y'ubwoba niko leta mpotozi igenda ikomera. Gusa mwabivuze abanyarwanda bagenda batinyuka, ibibazo rero bikemura bigakura abantu mu bwoba. Ibisubizo byabyo ni iki cyakorwa, byakorwa bite? Ni inzira nyinshi cyane zigomba gutekerezwaho zikanagendera hamwe. Inzira ya mbere mugenzi wacu yayivuze wo muri Ripodo, avuga yuko mu by'ukuri abantu biza guhagurukira ku buryo buri concerté, buri bien planifié, bukoze neza. Abayobozi b'iyi leta bakora ibyo bya torture, abakora izo za discours zimika violence cyangwa guhutaza umuturage, amadosiye agakorwa. Nge nkanavuga nti bikeneye encadrement y'amashyirahamwe, abantu ku giti cyabo, abashakashatsi bagashyira hamwe kugira ngo amadosiye atekerezweho, amikoro ashakishwe, amadosiye akorwe, habe cible abo bantu bose, kuko n'ibyaha kenshi bikorwa muri public bidakorwa mu mwiherero, umuhezo. Abayobozi bose bagiye bakora izo discours, abagiye bijandika mu bikorwa nk'ibyo, amadosiye ashobora gukorwa, financement zigashakwa, abanyarwanda bakikora mu mufuka bakigora. Iyo vole nibura abantu bakayitravayaho neza. Bikeneye plan d'action nziza kuri iyo ngingo, kuko abayobozi bose baza mu mahanga, amafaranga basahuye igihugu baza kuyanezererwamo muri ubu Burayi cyangwa muri ibihugu bigendera kuri demokarasi cyangwa bifite umutekano usesuye muri rusange. Ikindi na vole yo kubadenonsa biciye mu myigaragambyo, mu nyandiko, mu bikorwa mu maradiyo nk'aya, ni ibintu bigomba gukomeza bigakorwa. Abanyarwanda aho bashobora kwinyagambura bo bakinyagambura, mu gihe wenda baziritse ku kagozi bakishakisha ukuntu bagaca, ariko nibura umunyarwanda uri hanze uri konse y'iki kibazo, nge mufata iyo adagutse ngo afatanye n'abandi aho bishoboka, byemewe n'amategeko nk'iby'imyigaragambyo, kudenonsa, kwandika. Uwishoboye wese ntabikore, nge mbifata ko ari umufatanyacyaha n'iriya leta, kuko abakontribuwa kuri bwa bwoba, mfite umuvandimwe mfite iki, abakontribuwa kuri bwa bwoba bugenda bukimika iriya ngoma mpotozi. Indi vole yindi abantu batekerezaho kandi inakorwa, izi nzego z'umutekano zica abaturage ku manywa batarwana, zikabahutaza ku buryo butemewe n'amategeko, zigakoresha imbaraga, imbunda zaguzwe amafaranga ibihugu bimwe byagiye biteramo inkunga u Rwanda, bamwe bakavana n'ubumenyi muri ibi bihugu byateye imbere. Ni byiza kwegera ibihugu nk'ibyo bifasha iriya leta, bifasha specific za nzego z'umutekano, kugira ngo tubereke responsabilité yabo, kuko ubumenyi baha ziriya nzego babutanga kugira ngo zizafashe abaturage. Ni byiza ko dukomeza nkatwe dukurikiranira hafi n'ibyo bihugu bifite za ambasade, Abanyamerika, Abongereza, za Union Européenne n'iki, kugira ngo ibimenyetso dufite tubipartage nabo, babibone yuko amafaranga bahiriya leta ajya guha leta mpotozi imbaraga zo guhotora abaturage, ubumenyi baha ziriya nzego z'umutekano bwiza kandi buhagije, aho kubukoresha mu nyungu z'abaturage baragenda bakabikoresha kontra abaturage. Muri diplomasi rero, byaba société civile, byaba amashyaka ya politiki, iyo vole ni ngombwa kugira ngo abantu bayishyireho imbaraga. Ni ibikorwa bigomba kugendera hamwe. Ikindi kintu, umuturage aravuga ati nge ntago birangeraho, ni umuturanyi wanjye, birababaje, reka nzapfe kumutabara nibura, cyangwa nihishe ndire batambona, kuko kenshi hari n'abahungabanywa n'iriya leta ntibanemere gushyingura ababo, n'uwatabaye akabizira. Hari abavuga bati nge ntibirangeraho, ariko baribeshya. Leta mpotozi iyo imaze guhotora ikagenda ikagera kuri benshi bashoboka, yemwe wowe ntibikinakurora, iragera ikajya no mu nda yayo ikikora mu nda. Kuko nk'iyo leta, nk'iyo Kagame se yica Gasakure, wavuga iki kindi? Gasakure n'umuganga we yaramuvuye, yamubaye hafi, yikoze mu nda d'autre terme. Ntuzanatangarije ejo bundi akoze n'ikindi kirengeje icyo ngicyo, niba wenda kitanakozwe. So icyo rero ni ngombwa ko abantu baguruka, uvuga ngo ntibirangeraho yumva ubu ngubu yuko nta kindi arindiriye,
kuko narindira ngo bizamugereho bizaba bityo ariko reka nsubire kuri cya kindi ni iki cyakorwa ngo abantu bahagurukire hamwe. Ndakivuga nka principe, ubutegetsi butangwa n'abaturage, abaturage babishatse ubwo butegetsi babwisubiza cyangwa bagashyiraho ubutegetsi bubanogeye. Gusa bikeneye encadrement y'abanyapolitike, bikeneye encadrement za société civile, kuko bidakozwe neza nabwo bishobora kugira za casse cyangwa bigagira ibindi bintu byangiza byaganisha mu bibi byaranze kiriya gihugu cyacu. Nge nasubiza cyane muri Ndahabi nk'iyo principe, uburyo abantu bayisesengura kuraguye, imyigaragambyo iremewe, abaturage bagiye mu muhanda leta ntiyabahagarika, ifo gutava gusa kuri aspect cyangwa evore y'ubwoba. Navuga nti abaturage nibo bafite ubutegetsi babuho bashatse, babishatse bashize ubwoba, ejo iriya leta mpotozi bayisezerera. Murakoze. Bwana Jean Claude wamakanye gatoya kugira ngo mbaze rwose hari ibintu rwose ndashimiye cyane bwana Micombero Jean Marie Vianney, ibintu rwose avuze ni ibintu rwose bifatika kandi byumvikana kandi byagombye kugira akamaro. Ndagira ngo maze hari ahantu avuze ati ikibazo nk'iki kigomba kugira ngo gikemurwe kiragomba ibisubizo biri yakoresheje ijambo ryitwa concerté, ni ukuvuga ibintu bigiyeho inama bitekerejweho neza kandi bihurijweho imbaraga nyinshi zishoboka. Ese yarebye uburyo wenda namumaze nk'umunyapolitike, yarebye uburyo abantu bakora politiki hano hanze abona ukuntu barimo babigeraho, ubwo buryo bwo kuba concerté, ubwo buryo bwo kujya inama, bwo gushaka gushyira hamwe, abona byifashe gute? Abona biri ku nzira, biri mu nzira nziza cyangwa habamo utubazo? Murakoze. Ndasubiza ikibazo narimbajijwe profite wenda nasoze, ariko mu gusoza ntabwo ndi butandukanye cyane n'ibyo nari mvuze ko nabwo ameze nk'usoza. Nge navuga yuko ugushyira hamwe nge nkeka ko ni inzira ndende, ariko iyo nsubije amaso inyuma nkeka ko yaba abanyapolitike yaba na za société civile iyo nzira abantu bayigeze kure. Umuntu yakifuje yuko igera ku ndunduro, ariko abantu bahaguruka bagashyira hamwe bose aho bishoboka, ariko no gushyira hamwe abantu bose nabyo nkeka ko twazinda ikintu cyitwa forum cyangwa uzajya mu gatebo kamwe nka KMRND n'ibingibi biri mu Rwanda FPR usanga yita ko ifite multipartisme kandi by'ukuri ariyo yamize byose. Nkeka ko uwo murongo abantu bawurimo, ariko guhaguruka ku bintu biri specifique nkeka ko ntibyagateye ingorane cyane, bishaka ariko gusa habaho abantu bagerageza kureba ukuntu byakorwa, nko kuvuga bati duhagurukira amadosiye y'aba bantu bahutaza abaturage cyane en public, dushakishe financement, dushakishe ba avoka, dukora amadosiye aba bantu bakora ibyo byaha ndengakamere babe babiryozwa mu bihugu baza kwidegembyamo. Malgré za défi ziriho, procedure forme byakorwa bite, ariko nkeka ko abantu bose ikintu nta wacyanga kugikora. Bishaka rero ko haboneka uwafata lead ngo ahagurutse abantu icyo gitekerezo kijya hamwe. Navuga nti wenda se société civile abinitiate tukareba ese n'aya ma platform ya politiki yabitangira agahamagara abandi. Nkeka ko tujuru byose biza mu biganiro. Ouverture nkeka ko ihari, za platform zirahari, zishobora kuzagenda ziyongera zikaganisha ahashimishije cyane umuntu yifuza. Gusa abanyarwanda barababaye cyane, bacuje ko ibintu byihuta cyane, ariko nabo ni byiza kwihuta cyane, ariko abantu bari prudent kugira ngo defiziba ziri muri iyo process yo gushyira hamwe abantu ntizibakinege. Icyo nicyo nabavuze cyane. Hari n'izindi gahunda nko guhagurukira hamwe abantu bakajya kudenonsa ibyo bintu navugaga muri community international ishyigikiye Kagame, Amerika, Abongereza, za Union Européenne n'ahandi. Ibyo nkeka ko umuntu ahava akagera uri muri opposition wese n'abo muri société civile turi kumwe hanze ahangaha, abantu iyo principe ntabwo igoye kuyumvikana. Uburyo yajya mu bikorwa toujours nkeka ko ari abantu kuganira kureba ukuntu yajya mu bikorwa. Kuri iyo ngingo rero navuga nti gushyira hamwe biriho, birakorwa, ni inzira izakomeza, ariko abantu bakazirinda kuzagera ahantu bazaba ishyaka rimwe cyangwa kuko nabwo demokarasi twaza exercise neza. Ariko ibintu by'abantu babona kimwe bakaba babihagurukira hamwe kugira ngo bigire imbaraga cyane kurushaho, bityo binareflete yuko abanyarwanda bose bahagurukiye hamwe ku kintu nk'icyo.
icyakorwa rero nabivuze nuko gutabaza no kudenonsa kugira ngo na cya kinyoma mugenzi wanjye yavuze FPR yubakiyeho cyangwa leta iri ku butegetsi ikora ibyo byose yubakiyeho, ntabwo tugomba guprezima ko amahanga ibyo bintu ababizi, cyangwa yuko yemwe n'abo banyarwanda bafite ubwenge bushishoza ngo badepase cyangwa barenge icyo nakwita icyo kinyoma cyangwa manipulation za leta iri ku butegetsi. Nkeka ko kwigisha abaturage byagakomeje kubaho kugira ngo bamenye uburenganzira bwabo, basesengure neza ibibazo bibugarije, bityo n'ibisubizo bizima babihurizeho. Iyo encadrement ni ngombwa, iratureba nk'abanyapolitike na societe civile. Urwego rwa diplomasi rugomba gukora ruganisha aho navugaga. Ni byiza kugira ngo abanyarwanda en definitive no bafite urufunguzo de mécanisme pacifique zo kwanga ubutegetsi bubahotora zirashoboka. Ikigoranye ni bwa bwoba, abantu ni gushika ubwoba. Ntabwo mvuga ngo hari serumu abantu bazabatera, hari ibinini abanyarwanda bazahabwa, ibinini nta bindi, serumu bazaterwa nta yindi, nako karengane bahura nako buri munsi kandi karabageraho bose. Nicyo naba mvuze, nkaba mu profite na niba nta wundi banyandi bubone kubashimire ko ibiganiro nk'ibi ngibi byakajya bibaho ari byinshi kugira ngo banakomeze guhana ibitekerezo. Murakoze. Urakoze cyane Major Jean-Marie Micombero. Twumve uko muri societe civile mumaze imyaka muri Ripodor, mumaze imyaka myinshi, nta mwaka n'umwe ushira mutagaragaje ibibazo birimo ibingibi byo kubuza abantu, byo gucuza abantu ubuzima. None n'uyu mwaka tutaranasoza twagiye tubona ingero, ubona ko ari ibintu biteye ubwoba, abantu ntabwo ntibiyumvisha aho bigana. Mwebwe murumva mufite icyizere cy'iko mu byo mwiyemeje hari icyo mwabasha gukoma imbere kugira ngo uyu muvuduko ube wagabanuka cyangwa unahagarare? Theobald Rutihunza. Ikibazo cya mbere kigomba kumvikana neza nuko nta kizakorwa abanyarwanda batabifitemo uruhare, bari ku ruhande bishoboka. Uravuga rero uti bizagenda biho, wanavuze uti hari abatinyutse ariko bari mu kagozi, barabuze. Mu buryo kuri aho tuvuga batinyutse, navuga ko bagiye mu kagozi nk'uko mugenzi wanjye amaze kubivuga, bamwe bakanga kugira no gukurikiza no gutaka, bavuga ngo bariya bari baje gukora politiki, njyewe ubwo nakora politiki ntibazankoraho. Ariko uko ibyo turi kubona ubu, turi kubona abantu bicirwa mu muhanda, turi kubona bicirwa mu mirimo, turi kubona bicirwa mu masoko, turi kubona bicirwa mu masengero. Ibyo byose biza bivuga biti noneho kuvuga ngo ni wa wundi waje gukora politike iri kugenda bishira. Umuturage wese ari kubona asigaje kwikuraho ari amapingo bari kumushyiraho, akwiye kwikura muri kiriya kintu cy'umugozi bamuhambira. N'atabikora ibyo kuri ari abanyapolitiki kuvuga abaturage batabirimo badakurikira inzira babereka ntaho byaje. Niyo mpamvu rero sensibilisation ikorwa n'amaradiyo, abantu nibange gupfa, abantu ntibabyange nk'uko ese babonye ifata ibitekerezo bya mbere abantu bishwe baravuga ngo barakoze jenoside b'abahutu, abandi yabutara abatutsi itashaka gatinya abatutsi b'ibisambo. None ubu ari abafashije FPR, ari abayagiyemo b'abahutu cyangwa abatutsi, nta bikinga. Urumva hari abitwa ngo bamuto numva bavuga ko ari we yabari n'abandi benshi n'abandi amazina. Nibi bashaka kuvuga ko igihe kirageza ahubwo izo radiyo ntizifunguke, ndetse na radiyo niyo radiyo itangiye gukora amezi angahe iramara, ariko ubu ngubu bayumva umaze kubona bamaze kuba benshi. Hari n'andi maradiyo nawe ukora ibiganiro yereka abaturage bamenye uburenganzira bwabo, bamenye cyane cyane ko badakwiye kwambuzwa ibyabo ku busa, bamenye ko badakwiye kwitwa nk'isazi, bamenye ko bagomba kwishyira bakizana, bafite uburenganzira bwo kumva amakuru bashaka.
ndagushimiye cyane Theobald Rutihunza uri perezida wa RIPRODOR ni Réseau International pour la Promotion et la Défense des Droits de l'Homme au Rwanda. Tukaba twaganiraga uri i Lyon mu Bufaransa muri iki kiganiro kandi mukanya mwumvaga kandi turacyari kumwe Major Jean-Marie Micombero ukaba uri umwe mu bayobozi bakuru kuko uri umwe mu bahuzabikorwa bungirije umuhuzabikorwa mukuru mu ihuriro nyarwanda RNC. Twaganiraga uri i Bruxelles mu Bubiligi. Muri iki kiganiro nafashijwemo na Celestin Sebayire, hanyuma ku buhanga bw'ibyuma Aloys Simpunga nawe uri ku cyicaro gikuru cya Radio Urumuri mu Bubiligi, akaba ari wadufashije ku buhanga bw'ibyuma, ari nawe uyoboye programme za Radio Urumuri kuri uyu mugoroba. Mwese inshuti bakunzi ba Radio Urumuri mukomeje kuyikurikira, turabashimye ko mwakurikiye n'iki kiganiro. Mujye kure gahunda zayo. Mugoroba mwiza kuri mwese.